ndabasuhuje bakunze ikiganiro muri isanga ku ijwi ry'Amerika uyu munsi kuri mikoro hano i Washington muri kumwe nanjye Etienne Karekezi. Turakomeza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi kuri kudeta yabaye mu Rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu ikura Repubulika ya mbere yimika iya kabiri. Icyo gihe uwari perezida w'u Rwanda Gregory Kayibanda yasimbuwe na Juvenal Habyarimana, icyo gihe wari minisitiri w'ingabo we. Nyuma y'iyo kudeta bamwe mu banyapolitiki barimo n'uwari perezida Kayibanda ubwe bishwe mu buryo abanyarwanda benshi batamenye batanasobanukiwe, kabone n'imiryango yabo yahawe ntiyabonye umwanya wo kubarira. Intandaro y'ibiganiro byose twabagejejeho n'ubushake ijwi ry'Amerika ryagize bwo guhuza abanyarwanda. Icyo ijwi ry'Amerika tugamije muri ibi biganiro twatangiye no kumva buri wese buri ruhande, tukifashisha n'abasesenguzi bakoze ubushakashatsi bwimbitse. Twagerageje kuvugana n'abantu ba hafi bagize uruhare muri iyo kudeta, abamenye bya hafi uko yakozwe, abaganiye bya hafi n'abari mu butegetsi. Twagiye twifashisha inyandiko ndetse n'amajwi ya bamwe mu bavuzwe cyane, gusa twahamya ko twamenye ukuri kose. Turizera ko twatumye benshi muri mwe mumenya byinshi kurushaho, nubwo amatsiko adashira. Turizera kandi ko bizatuma hari benshi muri mwe bumva ko kudaha umuntu urubuga rwo kuvuga ibyamubayeho bisenya kurusha uko byubaka, biratandukanya kurusha uko byunga. Turizera kandi ko ibi biganiro byose byazatuma abatari baziranye bamenyana kurushaho, byose kandi ni ukwagura umuryango nyarwanda, ahubwo nagira nti ni ukwagura umuryango mugari. Iki ni ikiganiro cya munani kigezeho twegera umusozo w'urugendo. Ndasaba umuyobozi wacu Denise Nshimiyimana akomeze afata ijambo abagezaho ikiganiro. Urakoze cyane Etienne Karekezi. Mu kiganiro cy'uyu munsi turagaruka ku ifatwa, ifungwa, iburanishwa n'ishwa ry'abanyapolitiki bari abategetsi muri leta ya Perezida Kayibanda. Twakomeje kubigarukaho, ariko ibibazo n'utubazo biranga bikagaruka. Benshi mu bumva ijwi ry'Amerika bakomeje kutwandikira batubwira ko batasobanukiwe neza n'uruhare abasirikare bagize mu gufata abanyapolitiki, abahataga ibibazo interrogatoire bari abasirikare, ababafataga bari abasirikare, abayoboraga gereza bari abasirikare. Ikaba ari nayo mpamvu abanditse benshi bamaze kumva ibiganiro n'abaganagiranye na Colonel Laurence Rubuga wari wungirije umuyobozi wa Etat Major Juvenal Habyarimana, barambazaga bati uzamutubariza dusobanurire, kuko twumva ibintu byose avuga ko atabizi, ahubwo akavuga ko byari bizwi na chef d'Etat Major wari n'umukuru w'igihugu. Gutuma ijwi ry'Amerika no gutuma mudatenguha ibibazo mufite iyo mubiduhaye turabibabariza. Colonel Laurence Rubuga yagarutse muri isanga atangira atubwira uko abo banyapolitiki bafatwaga, bakorerwaga nkete n'aba OPG bo muri Service Centrale de Renseignement. Noneho dosiye bakayiha procureur akareba niba hari ibimenyetso uwo bifata. Dosiye yabona koko ari igomba gushyikirizwa urukiko, agakora mandat d'arrêt akayiha perezida. Habaga igihe ari imwe cyangwa ari nyinshi, noneho perezida akaziha komanda de la police militaire. Uravuga perezida Habyarimana. Perezida Habyarimana ubwe niwe bazihaga. Kuko antako chef d'Etat Major ba perezida du Service Centrale de Renseignement bakoraga nkete, bo bakayesima ko dossier ari clôture yuzuye, bakayiha directeur du Service Centrale de Renseignement, akayiha perezida akabiha Kavaruganda. Noneho Kavaruganda yadiga yasanga harimo ibimenyetso by'icyaha bifata uwo barega, akaba ariho akora mandat d'arrêt. Iyo mandat d'arrêt akayiha perezida. Perezida akayiha commandant de la police militaire pour exécution.
ubwo rero yabaga yanditseho na perezida bamujyanamo muri iyo nama yari yavuze ati nzaba dirijaveri do prison ya Gisenyi n'iya Ruhengeri. Ubwo komanda de la police militaire akadezinya ekipe yo kujya gufata uwo muntu ikamujyana aho procureur yageze. Ako niko kazi bakoraga. None se ibyo Rizinde yandika hano avuga yuko nta manama yakoranaga na Perezida Habyarimana arabeshya rero. Niba yaramuhaga raporo yatanga raporo gute atakorana inama nawe? Ubwo ndi muri confidence yabo ntabwo mbisi sinakoraga nawe. Ariko wari kegera cya Habyarimana, yari chef d'état major ariko yari perezida wa Repubulika, no kuvuga ko akazi ka chef d'état major ubundi niwe wagakoraga Colonel Serubuga. Rizinde nawe yari directeur du service central de renseignement ariko ategekwa na president. Cette fois-ci yategekwaga na présidence. Naho ngewe narorovaga di chef d'état major. Nkuko Rusatira nawe yarorovaga di ministre de la défense ariko ari Habyarimana. Ni ukuvuga yuko Habyarimana niwe wategekaga Rizinde ibyo akora, nawe Habyarimana akagutegeka ibyo ukora nka chef d'état major adjoint. Ni ukuvuga yuko nta kintu cyakorwaga Perezida Habyarimana atakizi rero. Muri arume nta kintu cyakorwaga, nta kintu nakoraga. Ndumva instruction yari yarampaye ibyo bita code de conduite ama mission, nuko ngomba kukontrola donc la gestion, l'administration, la gestion journalière de l'armée. Nkamuranda compte, nkamupropose les ordres, akaba ari wewe uzemera nka publier les ordres, ngatanga les ordres yemeye. Ni ukuvuga rero yuko na Rizinde barakoranaga, akaba ari we umuha ordre y'ibyo agomba gukora. Niwe wa irove di president akamuproposa wenda programme d'action, akazemera cyangwa akazanga. Simbizi, sinzi uko ntabwo nigeze nkora muri serote ngo menye uko byagendaga, ariko ni ino rande compte ko president. Ni ukuvuga yuko aba bantu abatuvuga muri bino biganiro, abanyapolitiki bo muri 73 bafashwe bagafungwa. Rizinde yarabizi, na perezida abizi, na Kavaruganda abizi. Kavaruganda niwe wari ubizi kuko ari bo babaga batanze impapuro. Ariko na perezida wa Repubulika yarabimenyaga kubera ko bagombaga kumuha raporo. Niwe zanyuragaho. Raporo zose niwe zanyuragaho. Donc Rizinde yarangizaga le travail yayihaga president. Sinzi niba president yarabonaga igihe cyo kubisoma, ariko president niwe wari ufite droit yo kwiha Kavaruganda gusa. Ni ukuvuga yuko bari abanyapolitiki baburanishwa, perezida wa Repubulika arabimenye. Bien sûr, yarabimenye. Nge ndashaka kukwereka ko étranger dans cette affaire là. Oya, ni ngombwa kubisobanurira konesha rubuga, ni ngombwa kubisobanurira kubera yuko nakubiye ko mfite inyandiko nini hano, uko ugenda usobanurira ndagenda nsobanukirwa neza, ubwo haribyo ntari bukubaze. Ufite urubanza rwaguciriwe mu Ruhengeri? Oya, urubanza rwaciwe mu Ruhengeri ntabwo ndufite, ahubwo urufite wampaho. Ni ukuvuga ko ari Kapiteni Nyamwasa, ari Burasa, ari Mutabazi, abo n'imbere. Ariko abo nibo ndashaka kuvuga, abo ngabo nibo basabwe gukora interrogatoire, gukorera kubaza abo banyapolitiki. Ntabwo mwabimenye? Oya, ibyo yarambwiye nyine ati bagiye gukora ibi. Donc yabadezinye kugira ngo bajye gufasha Rizinde muri enquête préliminaire. Ubwo ni byiza kumenya yuko ari Perezida Habyarimana wishyiriyeho Burasa, Nyamwasa na Mutabazi kugira ngo bajye gukora izo za interrogatoire. Wewe kuko nta wundi wagiraga ko Burasa yakoraga muri ministère de la défense, na Mutabazi noneho yongeraho na Nyamwasa wakoraga muri état major, nuko chef d'état major, ministre de la défense, président de la République, nta wundi washoboraga gukora kudezenya nk'abo. Washington, Ijwi ry'Amerika.
mwamwumvise Colonel Laurent Serubuga arahamya ko ibyinshi atarabize kuko bitari mu nshingano ze, ko ahubwo uwari ubizi ari yari yungirije umuyobozi wa Etat Major Juvenal Habyarimana. Major Theoneste Lizinde wari ushinzwe iperereza icyo gihe nyuma ya coup d'etat, mu nyandiko yashije mbere yo kwitaba Imana yemeza ko igihe ubwicanyi bwibasiye abanyapolitiki bwari bumaze kumenyekana yabibwiye Colonel Laurent Serubuga, wahise yohereza komanda Munyarukiko Mathias wari muri Etat Major ashinzwe gukora za nketi, yamuhereje rero mu Ruhengeri kugira ngo ajye gukurikirana uko ibintu bimeze. Ikindi Major Lizinde mu nyandiko yashije yanditse avuga, asobanura ko uwitwa Butsitsi Alphonse nyuma ya coup d'etat yari premier sergent major muri kompanyi Ruhengeri yayoborwaga na kapiteni Biseruka. Avuga ko yamubwiye ko uwitwa komanda Rwangirahe Jean Berkimas wari muri Etat Major yoherejwe mu Ruhengeri ngo ajye kwica abanyapolitiki. Ikigaragara muri ubwo buhamya nuko sous-officier Butsitsi yaba yaranze kujya kwica abantu, bamusubiza ko bishobora kumuviramo ingaruka mbi. Ijwi rya Amerika ryakoze ubushakashatsi ribifashijwemo namwe mwese mudutega amatwi tumenya aho Butsitsi aherereye. Oui, allô? Oui. Halo mzee Butsitsi, ni Venuste Nshimimana hano ku Ijwi rya Amerika. Ndizera ko noneho twumvikana. Ndi kumva nacyongeye ugatoya kugira ngo umve nomero zawe zandike, noneho ejo nzaguhamagara. Ndabaga kumva kabisa. Ejo nzahamagara igitege tukakubwira. Okay, sawa. Ikirere nticyari kimeze neza ariko twari tumaze kumenya aho Butsitsi aherereye mu Rwanda. Mugenzi wacu Claude Ganza Munyamagana yagiye kumuganiriza ikibazo nyamukuru twashakiraga igisubizo. Mbese habayeho gahunda yo kwica abantu, niba yarabayeho se yayigizemo uruhe ruhare, yanze kwica koko? Tumwumve. Ntabwo nabigiyemo nk'ibyo, ntabwo nabyivanzemo. Ahubwo njiye bambaga misi yo kuja kwica abantu ariko nkanga simbijemo kabisa kugeza igihe none nanje bagiye banshize aho banyica ariko biranga bagerageje kukwica bwa mbere bari nihe wari uri nyine bajaga baramba misi yo kuja kwica abantu nkanga sinemere kubica ariko none nanje bageze aho banshira mu mare bagomba kwicwa banjana mu kuzimu ariko ntibanyica birabananira. Hari icyo gihe nihe bakujyanye yaho mu Ruhengeri nyine hose no mu kaburi bakatujana ariko kunyisha bikabananira. Yimanike kurinze nta umuroza kureze nkuba 10 ngo zigukubite zagukubita ariko tekinike bakoresha ntawamenye yariyo kugira ngo umuntu ahamagara inkuba mu kirere. Inkuba n'umuka izi kubita umuntu, ibyo bintu birakomeye cyane ndababisobanura. Inkuba irakubita ariko ntacuba. None se baguha mission uje wenda nko kwica nk'abantu, wari ukiri mu gisirikare cyangwa wari warataye? Byari igihe bakubwira ngo uje kwica abantu, wari ukiri mu gisirikare cyangwa wari warataye? Nari mu gisirikare. None se ko bigoye kwanga itegeko hawe n'umukuru mu gisirikare, ngira ngo warabyangaga ntibigire ingaruka bikugiraho? Kandi ariyo mpamvu nanje nabonye ko bikomeye nkavamo nkivanamo. Niba nanje kandi barakuhisha nanje baba bafite gahunda yo kunyica ariko mvamo. Wavuyemo ari nk'uburyo bwo kubahunga gukomeza navuyemo ari uburyo bwo kubahunga ariko maze no kugera hanze bakomeje kumbiga ariko biranga tu. None bakubwira ati wenda urakora ibi ngibi ukabyanga, nta gihano baguhaye mu buryo bw'akazi bisanzwe kugutenda bampanishije iki cyangwa se bafashe icyemezo kiniki? Ni iki cyemezo babaga bafataga igihe babaga bagutumye misiyo runaka ukaya? None si uko gufungwa mu Ruhengeri si ukuba nanga gufatanya nabo banze bagukunda fatanyije nabo kwica abantu kubera ko ntajaga muri gahunda zabo ntazikurikiraga banjanaga ibibazo noneho bituma nanje nikurayo ariko ku bushake bwanje ariko maze kuyikurayo bakomeza kumbiga ndi hanze kugeza igihe bamfunze ahubwo ariko no kwica bakanyisha ariko biranga bakibaha misiyo yenda yubahaga muri benshi wewe ukabyanga ariko yenda abandi bakabyemera birashoboka simbizi cyangwa hari nabo bose n'abandi bose harimo ababyemeraga nyine nta numwe wibuka muri abo?
nta na bake wibuka mu babyemera ukavuga utenda mu twakoranaga hari uwabyemeye cyari kanaka cyangwa kanaka kandi reka dezavu nyine kubera imyaka ishize mvuyeyo abantu baratatanye abandi barapfuye ubu ntabwo nibuka bari bukabisa ariko hari ababyemeraga bo bakajya kubikora ariko nta n'umwe ngibona kandi ntona kubisha nibya kera hashize imyaka myinshi bimwe sinkibyibuka ibindi kandi ntabwo nabicagamo kubera ko ntabatanyaga nabo mbese iriya gahunda yabaye abantu bicaga abantu ntabwo nayigiyemo njyewe ntabwo nayigendagamo kuko utayigendamo rero simenye ibyo ari byo kandi niyo nyigendamo simba nkiriho kuba ngihumeka ni uko banshatse ibyo bakayibura ariko ibaza kugira ngo mu gihugu bamfunge kubera ko ndafatanije nabo ariko kunyica banyica ariko byanjye imana niyo uzi uko nyitwaye ikantabara ikandengera ubu twe twarumiwe nicyo gituma n'ibintu biza simbyivangemo ngarekera iyo nyine ni ibintu byabaye ibintu byinshi cyane none si biya byo kuvuga ngo narwanye n'abantu ndengera abandi mwayivuye n'iki ariko zirayimuzi ntubaruzi umuntu wo mu Bwongereza niwe wakundanye we yakurikiye amakuru rero yarayakurikiye cyane guturuka mbega kuri kudeta muri 73 Kayibanda bamukuraho we byose yabivuga gutya ariko akaba afite n'ubuhamya bw'abantu Kayibanda bamukuraho bwana nese sikubye tubina kubiye Kayibanda rwose ndamuzi ari perezida nyine baramufunze bamwisha sibo bamwishe hari ubwo indwara yamwishe abanyapolitike bamwishe ntabwo ari indwara yamwishe abanyapolitike rero harimo abeza harimo n'abadashobotse bwana ndabona uko ari ubundi yayoboraga nabira reka da Kayibanda ese umuntu wayoboye igihugu kuva mu ntangiriro bakeze igihe bamutwariye hari ikibisi kigaragara yaba yarakoze hacu Washington, ijwi rya Amerika. Alphonse Butitsi wahoze mu ngabo z'u Rwanda wemeye kuduha ubuhamya bushimangira ubwo yatanze muri 1985 avuga ko yanze kwica abanyapolitiki bo muri 73 yarabyemeye ibyo ni amateka namwe mwese mu mviri ry'Amerika muzajye mutwandikira umutwunganire twatangiye iki kiganiro twibaza aho abanyapolitiki bashizwe bamaze kwicwa amakuru akomeje guhuriza ku hantu hamwe Rwabayanga mu Bugesera mu Kaguhe ka Bigogwe irimbi rusange rya Gisenyi na Nyamagumba hafi ya gereza ya Ruhengeri ubu ni ku Musanze mu bushakashatsi ijwi rya Amerika ryakoze twashoboye kubona umuntu uhaturiye wahabyirukiye wabaye umusirikare yemera kutubwira bimwe mu byaji kubera umutekano twahinduye ijwi yitwa Robert Tuyishime arahitwa Shikutimi muri Canada aratubwira ko bahambwe ahitwa Nyakiriba ni hehe ni hantu ki tumumve n'akantu gateka kadapimye metero magana kadafite ntuza metero 500 noneho iyo wava kuri pied de la montagne juste uzamutse iyo crête ariko nturenge icyo twita muri topographie militaire crête militaire noneho aho ngaho niyo Nyakiriba aho ngaho ni naho mwumvaga yuko ariho bahambaga abantu ariho bari gushingura abantu abo bantu ngo bishwe na Sembagare ari akantu bavugaga ngo tuvuye gushyingura Kanani ako kantu warakumvaga bakavuga kavugwaga gate kashaka kuvuga iki urumva ko abaturage bavugaga ako kantu kandi none akaba batuye muri quartier ntuza Sembagare yaratuyemo uvuga ngo hari imvano yako bavugaga ngo bavuye guhamba Kanani se bavuye kunywa inzoga bavuye guhamba Kanani bavuye gushyingura bashaka nko kuja mu kabari nanga bavuyeyo bagiye gushingura ngo twagiye guhamba Kanani ubwo wenda nuko ko bavuye guhamba Kanani hari inzoga wenda Sembagare yabagura usanze ko Sembagare nyine abo baturage bavuye gutyo n'abaturanyi ba Sembagare aho Sembagare yaratuye juste ni hafi ya ntuzo ya première instance ya Ruhengeri ibyo bintu nibo byaravuga ngo bavuye gushingura Kanani maneko nibo utandeka ngo yumve ngo kucyo abaturage bari kuvuga gutyo we niba yarabikoze ntagomba kuripotinga kwa Zigira nyirazo urumva ko Zigira nyazo ntatasi
naramubajije ambwira ko atabizi, cyakoze yambwiye yuko ahantu azi hakinguwe abantu ari mu Kagohe ka Bigogwe. Ibyo bya Nyamagumba narabimubajije ambwira yuko atabizi. Nyamagumba, iyo uvuze Nyamagumba nini ahubwo uzapresize uvuge muri Nyakiriba. Uzapresize ushiye muri Nyakiriba uvuga uti ko numvishe ko hari abantu ngo bahambaga mu mifuka, bashaka mu mifuka bakabamba muri Nyakiriba. Ibi ntabwo bizi. Nanga imvugo y'abaturage bahara ku gashangiro yo kuvuga ngo tuve gushingura Kanani, ntabwo ugeze uyumva. Ibyo biranshimishije kubera yuko bumvise ijwi rya Amerika mu kiganiro cya gatanu twahitishije. Mu bantu ba mbere bishwe harimo Kapiteni Bizimana, hagakurikiraho Augustin Munyaneza, uwa gatatu akaba Amenadab Kanani. Abo ngabo bakaba aribo bakubiswe inyundo bwa mbere na Sembagare, bakabashyira mu mifuka bakajya kubahamba. Bikaba rero bishobora kuba bifitanye isano n'iyo mifuka urimo uvuga. Yes. Noneho afite buryo umaze gukora ikiganiro tukoraga komantere. Burya twakoze komantere twasanze umuntu avugishije ukuri ari mugenzi. Buryo urebye nantuza na Simba nawe ashaka avugisha ukuri umuntu ubeshaga Serubuga. Serubuga yabeshaga. Ariko Serubuga mubaza n'ibyerekeranye n'abantu bapfuye, yarabaguye ku Gisenyi, yarabaguye mu Ruhengeri. Nubwo yemera ko hari amafaranga yatanze ngo yo kujya guha abasirikare bajyaga kubaza izo mfungwa, ariko ntiyemera ko hari uwapfuye, n'abapfuye ntabwo abazi, ntazi n'igihe biciwe. Nibyo umuhungu wa Rizinde yavuze. Bari abantu bashatse kugira ngo babaze birashoboka ko Rizinde wenda hari ibyo yakoze, ariko Rizinde ntabwo ari igicucu ku buryo ashobora kwica imfungwa za politike ngo azibareho nta burenganzira yabiherewe. Bari abantu ntabwo wari umutungo we, bari abantu bafunzwe na leta. Ndetse ari kwica bari abantu gute leta itabizi? Icyo nicyo kibazo abantu benshi bibaza, natwe twibaza. Kandi niba warumvise neza mu kindi kiganiro aho nari nakiriye Madame Esperance Mutwe Kadwera, mu kiganiro yagiranye na Perezida wa Repubulika, Perezida Habyarimana yemeye ko kuba abantu barapfuye bigomba kubarwa kuri leta, nubwo avuga ko bamwicanye ari we ugomba kubabazwa. Ibyo yarabyemeye, nubwo bwose yari yaremeye gusaba imbabazi, avuga ko igihe kitaragera Imana yamuhamagaye atarazisaba, ibindi bizakurikira tuzabimenya. Hanyuma nakubwira ko na Serubuga nawe mu kiganiro avuga yuko ngo bibabaje kubona abantu baraguye mu maboko ya leta bakaburirwa irengero. Ayo niyo magambo ya Serubuga. Ariko se buretse mvubaze, Rizinde yarafungiwe kudeta, yabaye muri bamufunze muri 1987, sibyo? Mbere ya 1987 kuki batari baramureze bo bantu? Icyo ni ikibazo. Kandi ko bapfuye mbere ya 1987, kuki ibyo bintu by'imfungwa byaza ari uko bamaze kuvuga ngo yaragiye gukora kudeta? Ahubwo kugira nsubiye inyuma gato uzabaze n'abiseruka nawe niba atarigeze yumva ikintu Nyakiriba. Biseruka naramuvugishije, nakomeje kumuhamagara kenshi, ariko yambwiye yuko ugiza twazabivugana ngiye mu Rwanda tukicarana tukaganira. Namubwiye ko ntegereje yuko kino gihe cya COVID-19 cyarangira kugira ngo dukomorerwe mu ngendo. Nkaba ntekereza yuko ibyo nibishoboka nzagenda nkamwegera tukaganira, akampa amakuru yanyemereye. Uzamubaze nabyo ibintu ijambo Nyakiriba. Rizinde aburana warabimenye? Hari icyo wamenye ku iburana rya Rizinde watubwira? Oya, kandi twaraburashwe mu ibanga. Ngenda kuzana navuye ku ishuri, mvuye gufata birote hari mu gitondo, twazifashe mu gitondo. Deja icyo gihe imvura iri kuko bari bamanitseho parere hari kuri minuza kuri distance.
ya Ruhengeri Rizinde injira atangiye kuvuga ngo ntashaka kurana ngo perezida wa repubulika adahari badisikonekitinga baravuga ngo no ngo urubanza rwa Rizinde ruraburanishwa mu ibanga urugiye kuburanishwa awikuru noneho rero kuri uwo mugoroba niho nabonye Magari aje iwacu aje gusura mukuru wanjye numva ari kumubwira ngo yaje gukurikirana urubanza rwa Rizinde intumwa ya perezidansi yarukurikiranye kuva rutangiye kugeza rurangiye kandi ari intumwa ya perezidansi. Ni intumwa ya perezidansi cyangwa intumwa ya perezida? Intumwa ya perezida niko yabwiye mukuru wawe. Nibyo niyumviye ibyo nkubwira nibyo niyumviye bivuye mu kanwa ka Magari. Magari Etienne ari mu gihugu cy'u Rwanda, nawe tuzagerageza kumubaza nibidushobokera kugira ngo adusangize ku makuru dukeneye kubera yuko amadosiye menshi y'urubanza rwa Rizinde ndetse n'imanza zindi zabaye ziba n'abanyapolitiki muri 73 zarahiye zarabuze ntizigaragara. Mbere yuko nkureka Robert Tuyishime, ibyo byo gutwikaza inkiko amadosiye akahiramo akabura wigeze ubyumva bivugwa hafi aho iwanyu? Ntabwo urukiko tuzi ko rwahiye, ariko kure ku cyo gihe twari tugisinziriye tukiririmba emereniti. Nta muntu wigeze akeka yibaza ku mpamvu urukiko rwahiye. Gusa sinarangiza donko ku makuru yerekeranye na Nyakiriba n'urupfu rwa Kanani. Uzashaka abantu b'ibikwerere kuva ku myaka 35 bari baturuye muri kara gace Sembagare yaratuyemo. Imfubyi z'abari abanyapolitiki ndetse n'abapfakazi babo n'abandi banyarwanda bakunda ukuri bakumvise uyu munsi, ndahamya yuko bagushimiye kubera ko wababwije ukuri ukuje urukundo. Nongere ngushimire, ijwi rya Amerika riragushimiye cyane. Urakoze cyane Venus. Kugira ngo ingingo y'itwa ry'abanyapolitiki yumvikane neza, ndifuza kugarura muri iki kiganiro Colonel Laurent Serubuga kugira ngo atubwire niba hari amabwiriza yavuye muri Etat Major ahabwa abagomba kwica abantu. Procureur General enquête yakoresheje d'ailleurs n'abantu bose batatekerezaga uretse za rimero zasirikiraga gusa tutoturu nuko iraetabli ko abo bantu bagiye bava muri prison, bagiye bajyanwa basohorwa muri prison n'abo bantu bo muri service pénitentiaire bitaga service pénitentiaire bakabura. Nta munyururu uko batubwiye mu rubanza hariyo service de renseignement militaire nizo zakoreye raporo chef d'état major, bavugaga ko nta munyururu wavuye muri prison uretse abo batatu bavuye ku Gisenyi, babandi twavuze Kalise na Munyiga na Gakire. Uretse abandi nta wavuye muri prison d'après uko iya raporo de service de renseignement zakoreye chef d'état major. Nta waguye muri prison cyangwa nta wavuyeyo? Nta waguye muri prison, ni raporo de renseignement bari bahaye chef d'état major niyo nasomye. Ariko se ukaba wibwira ko iyo raporo bahaga chef d'état major ari Perezida Habyarimana, iyo raporo yabaga ariyo cyangwa yashoboraga kuba? No, ni raporo yabagiye mu rukiko. Abari mu rukiko iyo bakoreye chef d'état major, naho kuri bariya raporo zose twari dutegereje kuri komanda wo mu Ruhengeri na komanda wo ku Gisenyi. Nakubwiye uko bazaga zivuga kandi procureur Kayibanda yarazisomye asanga nta kintu kigize kimwungura. Ariko se nyine izo raporo zavugaga ngo situation normale, umusirikare yavuga ngo situation normale kandi abantu barimo bapfa. Ubwo nabangiye guca urubanza kandi ngewe ndaraporta ibyo byanditswe. Ariko hari abasirikare bamwe bavugwa mu kuba baragize uruhare mu bwicanyi
bw'abo banyapolitiki n'abandi bagiye bata umutwe bakoherezwa kuvurirwa hanze, hari abo mwigeze mumenya mwebwe? ntawe nzi kuko niba dukurikije ibyo byabaye mu by'urubanza rwerekanye ko abo bantu bapfaga bavuye muri prison kandi bajyanywe n'abantu bo muri serivisi penitentiaire. Icyo gihe nubwo bategekwaga abo muri serivisi centrale de renseignement bategekwaga n'umusirikari, hari harimo umusirikare umwe witwaga Sebigega, kandi ngo nkeka ko atagiye muri ndakeka sindi shira ko atagiye muri nkeka, nta musirikare wundi nkeka bagiyemo. niko nkeka simbize na kuko nakurikiye. Ariko ubundi bari abanyapolitiki imanza zabo zakiriwe hehe, kuki tutazibona aho ziri? Urubanza makuru Martial se ntiyabereye mu Ruhengeri. Wari uyiyoboye yari umwe muri les camarades du 5 juillet, Majoro Ntibitura. Ndakubwira icyo narinzi nuko n'urukiko rwavuze ko procureur mu rukiko yavuze ko kugeza igihe urubanza rwabereye batari bazi aho bashyinguwe. Nimbibaza gutyo yenda uri bwongera umbaza uti kuki ubaza ibibazo byo gushaka guca imanza. Sinagiye gusubiza ati nari ngiye kwibaza bishoboka gute yuko muri Repubulika y'u Rwanda abanyapolitiki 64, bamwe bavuga 57, ariko iyo ubazi ugiye ubara kugeza ubu ngubu umubare uragera kuri 64, kubera ko harimo n'abarimu, harimo n'abainspector, harimo n'abashefu b'amaza parti de nuit, ntabwo bari abanyapolitiki bakomeye gusa. Abo bantu bagafatwa, bagafungwa, bakicwa, bakabura, ntihagire n'umenya aho abo bantu bahambwe. Abanyarwanda ntihagire n'umwe ubaza abo bantu bahambwe hehe. Ibyo bintu umva ari ibintu bitagatifu rwose, kandi ari byo abatuje babajije nyine ntibashobore kubona igisubizo ngira ngo. None se mwebwe nk'abategetsi, nkawe wowe ndakubaza nk'umuntu wari membre du comité pour la paix internationale, mwakoze kudeta, amateka azagumana yuko mwahinduye ubutegetsi, igihugu murakiyobora, ntabwo mwabyivanaho. Nk'umutegetsi w'icyo gihe, iyo mutekereje yuko abantu niko kimwe mu bibabaza abantu nanjye ndimwo, nuko kubona abantu bari mu maboko y'ubucamanza babura. None se urumva bita ni ikibazo? Ni ikibazo. None se ikibazo kirushijeho agahinda. Noneho ikibazo kirushijeho nuko haje kuba icyemezo gifashwe na Perezida wa Repubulika cyo kubabarira abo bantu kugira ngo ibyo bita mu Gifaransa amnesty, bahawe imbabazi, ndetse hatangwa n'itegeko ryo kubafungura. Abo bantu bagiye gufungurwa barabura. Perezida wa Repubulika yajya gutanga imbabazi, agatanga agaciteka ryo gufungura, ibyo ngibyo abikora yabigiriwemo inama nande na Ministre wa Interieur. Wari Ministre wa Interieur icyo gihe wagiriye inama Perezida wa Repubulika yo ku ntabwo sinzi niba ari Kanyarengwe cyangwa ari abana bakize. Nuko ko haba harimo ikintu nakwita ubufatanyacyaha. Nimba Perezida baramubeshye bakamubwira yuko abantu bariho bagomba gufungurwa, hanyuma agatanga n'iteka ko bababariye, ndetse niyo yongereho akanavuga yuko abo bantu bahawe impozamarira, bamwe babyita gushinyagura, abandi babyita uko bashaka, ariko nk'aje n'amakuru bibaza icyo ari cyo ntabwo mbyumva. Wowe uzisoma ikibazo wibaza, wenda n'undi wende yakibaza. Hanyuma se bajya gusuprima pour Martial ho bata donc procureur wariho wabaregaga. Agasuprima pour Martial abantu bose bataraburana, ntabwo ari ikibazo. Ibyo byose ni ibibazo.
urukiko rudasanzwe rwashyiriweho kuburanisha abo banyapolitiki rwasheshwe rutarangije imirimo yarwo. Ibibazo Serubuga yibaza muri benshi mu byibaza. Twakire Dr Pio Kamoso wakoze ubushakashatsi kuri kudeta yo muri 73 n'inkurikizi zayo, ubatuye mu gihugu cya Canada. Dr Pio Kamoso, kaze neza ku Ijwi ry'Amerika. Urakoze cyane Bwana Veniste kuntumira muri iki kiganiro cyawe, kandi ndabashimira rwose kuba Ijwi ry'Amerika ryarifuje guha abantu, kugeza abantu ukuri ku byabaye mu mateka yacu. Urakoze cyane, nkwakiriye kugira ngo utwunganire duhereye cyane cyane ku byo Colonel Serubuga yavugaga, kwishyirwaho rya ruriya rukiko rudasanzwe rwaburanishije abanyapolitiki, abayobozi bakuru bari muri leta ya Gerigori Kayibanda. Mu kibazo namubajije hari ukumenya impamvu rwacuye igihe rukarangiza imirimo itarangiye ruyicagashije. Twibutse gato kubera ubushakashatsi wakoze, urwo rukiko ubundi rwagiyeho rute, rugamije iki? Nkurikije ubushakashatsi nakoze mu bintu nagiye nsoma, nasanze urukiko ruriya bise cour martiale rwaragiyeho mu nama ya komite y'ubumwe n'amahoro yabaye ku itariki 24 z'ukwa munani muri 2023. Urwo rukiko rukaba rwari rushinzwe guhana, wari rushinzwe gucira urubanza abantu ngo bari bagiye gutuma igihugu kigwa mu rwobo mu ijoro ry'uwa 4 n'uwa 5 muri 2023, n'abateguye imvururu zabanjirije iyo tariki. Ubwo rero nakomeje gushakisha ndeba ese urwo rukiko rwakoze iki, ese urubanza rwabaye ryari. Nkurikije ibyo nashoboye kubona rero, ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa 6 muri 2024 mu nama ya guverinoma, noneho nibwo urukiko rwashyizweho ku buryo bw'amategeko. Hagiyeho itegeko teka ryo bita decrerwa rishyiraho urwo rukiko. Iryo tegeko teka rero rikaba ryavuze ko hagiyeho urukiko ngo nk'uko icyemezo cyafashwe mu nama ya komite y'ubumwe n'amahoro kuri 24 z'ukwa munani 2023, ngo hagiyeho urukiko nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga. Urwo rukiko rukaba ari rwo rwonyine rufite ububasha bwo gucira imanza ibyaha bijyana ku mutekano w'igihugu, aricyo bita atteinte à la sûreté de l'État. Noneho rero bakavuga ko imanza ziciwe n'urwo rukiko zitajuririrwa. Aho nakunze kubyibazaho, kubera icyo abantu bacirwa imanza, izo manza zikaba zitajuririrwa. None mu bitabye urwo rukiko, mu bushakashatsi wakoze ubonamo izo ngeri uko ari ebyiri: abahungabanije umutekano mbere ya kudeta n'abafashwe nyuma ya kudeta, bose bari barimo. Bwana Veniste, biragoye kuba umuntu yavuga ngo bari barimo cyangwa ntibari barimo, kuko ntabwo twigeze tumenya imyanzuro y'urwo rubanza. Ubushakashatsi bwose nakoze, nabajije abantu b'abahanga, nasomye ibitabo byinshi, ndetse n'umuhanga mu mategeko witwa Professor Regens wanditse ibitabo byinshi by'amategeko, yigisha no muri Universite y'u Rwanda, yavuze ko urwo rubanza yarushakishije akarubura. Ni ukuvuga yuko rero ibyo ni ibyakekwaga, wenda abo bantu babajyanye babakekera, ariko nta gihamya yigeze igaragara. Dukurikije rero n'ubushakashatsi twakoze, kugira ngo twabyanditse no mu nyandiko nakoranye na mugenzi wanjye Albert Bizindori, imvururu zabanjirije kudeta abenshi bavuga ko zatangiriye muri universite, kandi ziyobowe na komite yitwaga ngo Comité du Salut Public. Muri abo bantu ntawigeze abazwa mu rubanza gasobanure izo mvururu aho zaturutse, kandi muri abo bantu nta n'umwe wigeze yerekana aho bahuriye n'abantu bari bafashwe, barimo Perezida Gregory Kayibanda na bagenzi be,
bari bafashwe mu ijoro nyuma y'ijoro ry'uwa kane n'uwa gatanu Nyakanga. Ku buryo rero ibyo twavuga byose ni ibintu umuntu yavuga ko byari ibirego ariko nta gihamya yigeze igaragara. Ku bijyanye rero n'ibyabaye mu ijoro ry'uwa kane rishyira uwa gatanu Nyakanga, nk'uko mwabivuze mu biganiro byabanjirije, byagaragaye yuko icyagenderwagaho ni ikintu kimwe, ni imvugo ya Perezida Habyarimana uko yagiye yayiganirira ari abasirikare bagenzi be, ari abaminisitiri bari kumwe muri guverinoma, uretse ko na nyuma byagiye biza mu binyamakuru. Aho hose rero ni imvugo y'umuntu. Ubundi mu bucamanza bakunda kuvuga ngo mu Kilatini niho bakunda kuvuga ngo unus testis testis nullus. Ni ukuvuga yuko iyo umutangabuhamya ari umwe nta mutangabuhamya uba ufite, kuko umutangabuhamya agomba kugira abandi bemeza ibyo avuga. Washington, Ijwi ry'Amerika. mwakomeje kwandika muri benshi mugaragaza ko ingengagihe porogaramu ya Juvenal Habyarimana itagaragara neza. Ijwi ry'Amerika ryakomeje gucukumbura tubona uwabonye Juvenal Habyarimana waje kuba perezida wa Repubulika yamubonye ku Gisenyi ku itariki ya 4 ishyira ya 5 Nyakanga, yitwa Alexis Kayigema, atuye mu Bubiligi. Alexis Kayigema, kaze neza ku Ijwi ry'Amerika. ndabumva rwose, murakoze cyane. ngutumiye hano mu kiganiro ku Ijwi ry'Amerika kugira ngo utuganirize ku mateka yo muri 73. Banza wibwira bakumva muri 73 igihe kudeta ibaye wari uri hehe, wakoraga iki? Muri 73 nakoraga ku Nyundo muri Economa General, nari representant legal de la jeunesse agricole catholique, nari mpagarariye umuryango gaturika w'abahinzi, ahandi babyitaga JIOS ariko iwacu byari JIAC. ubwo ngubwo nari mpagarariye urubyiruko rw'abahinzi muri Nyundo yose. ku buryo ubu ngubu nkubajije nti mbese Musenyeri Bigira Umwami waramubonaga, uwari Prefe mwaravuganaga, abo bategetsi bose mwarakoranaga? Rwose Musenyeri Bigira Umwami naramubonaga cyane, ibiro bye nabigeragamo, twakoraga za article, akagenda tukamwaka ibyo dushobora kwandika, twandikira urubyiruko, kimwe n'aba Economie General Karibushi. nta rwose Musenyeri Bigira Umwami byose ndamuzi cyane. Abategetsi bandi ba leta se bo wari ubazi? Ndavuga nk'aba komanda de place, umuyobozi wa gisirikare mu karere na polisi, abo nabo wabageragaho wari ubazi? Umuntu twashoboye kumenya icyo gihe muri 73 hari Kanyarengwe, niwe waje gutegeka seminari yo ku Nyundo, ariko hari na grand seminaire yo barayishenye, abafaratiri bose baragenda, bamwe babuherewe ubupadiri babuhereye i Goma, abandi babuhereye i Burundi, hari bake bashoboye kugaruka, barimo witwa Padiri Gasake na Padiri Nzanana. ariko noneho umutegetsi nari nzi wakundaga kuzana seminari, ni komanda w'ikigo cya gisirikari cyo ku Gisenyi. Yitwaga nde? Yitwaga Kapitene Rwagasirita. Ayo makuru yose ndayakubaza, hari ubushakashatsi bucukumbuye ndimo nkora nshaka kugeraho, ndashaka umuntu wambwira ikintu Habyarimana Juvenal yakoze ku itariki ya 4 ivugwa yuko yari yaje ku Gisenyi gutegura ubukwe bwa murumuna we. Icyo gihe muri ayo matariki hari ikintu waba waramenye uko wakoraga ari hafi ya Kiliziya, ubwo bukwe bwarateguwe koko, ibyo bintu byabayeho? Mu by'ukuri icyo nabonye kuri uwo munsi ku itariki ya 4 saa 3 za mu gitondo muri Economa General, Kanyarengwe yarahanyuze kubera ko mbere niwe wasanzwe ategeka seminari, ariko yari umuntu ntakibona umwe utagaragara, wihuta cyane mu modoka, nta n'umushoferi yagiraga. Araza anyura muri Economa General, aragenda ajya mu seminari, avuye mu seminari ubwo yo mu Kaseya amanuka ku Gisenyi. Nyuma yaho saa 1 haje biseruka ari mu jipe, we n'uwitwa Burasanzwe wari komiseri, ariko Burasanzwe yari komiseri, ariko ngo bari baramwirukanye. we ndamuzi nabi kuko bombi ndabazi. baje gufata lisansi muri Economa General, bahita bamanuka bajya ku Nyundo.
saa sita n'igice ubwo twagiye kuruhuka turuhukira ku kabari kitwa, hari utubari tubiri, kamwe kitwa Amerika akandi kitwa Canada, ariko iyo Amerika yari ya depite Banzi, rwose ni ku muhanda iruhande rwa Sebeya. Saa sita n'igice twagiye tubona imodoka Mercedes Benz iramanutse kuko hari ku muhanda neza aho ngaho kuri Sebeya, igenda buhoro. Minisitiri Habyarimana tumubona ndetse yarahagaze amanura n'ikirahuri aradupetera, natwe turamupetera. Yari kumwe n'umushoferi we, ubwo aramanuka ajya ku Gisenyi. Ariko noneho rero ubwo turagenda twongera gusubira ku kazi. Saa 11 dutashye twagarutse aho ngaho kuko hari no mu matariki meza kuri Amerika. Turi kumwe kuko hafi yaho hari uruganda rwa Pfunda, abakozi muri Pfunda baraza, twakomeza turiganirira, barimo abitwa ba 29 umuhungu wangwe ndende bamwitaga Vande Nefu n'abandi benshi cyane, sinshobora kubabwira amazina yabo ariko ni cyane. Noneho saa 10 twabonye nanone iyo modoka y'umweru ya minisitiri izamutse, ariko ntabwo yihutaga nka Kanyarenga, atunyuraho aho ngaho ku kabari ka Amerika, arazamuka baragenda. Noneho ariko saa 12 n'igice twagiye tubona amakamyo abiri arazamutse arimo abasirikare, ntituzumva ariko yarimo abasirikare ubona bakeneye nk'ingwano rwose, bazamuka bajya mu Ruhengeri. Ubwo twarikomereje gutyo mu gitondo twumva ngo ni kudeta, ariko wabidusobanuriye neza, wari inshuti yacu, umwarimu witwa Sebahunde, murumuna burasanzwe, Sebahunde Maurice, yigishaga ku ishuri ryo ku Nyundo ryitwa Sanzari. Ubwo nimugoroba ku itariki ya 5 turi kwiganira, niwe watubwiye uko uwo mukuru we burasanzwe ari komiseri yamubwiye. Iyo nama yamubwiye iki? Yamubwiye ko iyo nama yabereye kwa Rwagashinta kandi abantu bari bayirimo, yatubwiye ati harimo Perezida Habyarimana, harimo Rizinde, harimo Biseruka, harimo na burasanzwe uwo mukuru we nyine. Icyadutangaje rero uwo Sebahunde, nyuma y'iminsi nk'itanu twaramubuze, aragenda, yari umwarimu turamubura, yagarutse nyuma y'ukwezi, agaruka afite ivatiri nziza n'umushoferi, atubwira ati ubu yewe ndi muri serivisi z'abansiyuma kandi bimwe mu bakomeye. Icyo nshaka kumenya no kugira ngo abumve ijwi rya Amerika batwumve neza, urashaka se kuvuga yuko Habyarimana atari yaje gutegura ubukwe bwa murumuna we? Mu by'ukuri byantangaza, birashoboka, ariko kuba yagiye gutegura ubukwe, urumva kwa Habyarimana ndahazi mugasiza, ndahazi rwose, irambura ndahazi. Ariko kubona yaraje gutegura ubwo bukwe, hanyuma saa 6 n'igice akaba ageze ku Nyundo, ese ubukwe bwari burangiye? Ntabwo nagenya neza wenda ubukwe bwari burangiye, ariko kumubona ko twaramubonye rwose, nabo twari kumwe, nshobora kuvuga amazina yabo niba bariho. Nari kumwe n'umusore twakoranaga witwa Eutere, nari kumwe na mekanishe chef wa ekonoma generale. Kurambwira ibyo wihagarariyeho, ntabwo mbwira ibyo wumvise rwose. N'uwo nakubwira ngo witwa Vande Nefu, atuye aho ngaho, juste aho ngaho hafi ya ekonoma generale. Nawe icyo gihe twari kumwe, mwene ndende arazwi hose mu bugoyi bwose, niba bariho rwose nabo sinzi aho bari, ariko nabo bazabihamya kuko twari kumwe rwose. Alexis Kayigema, ndagushimiye cyane ku bw'ubu buhamya bwiza kandi bukomeye uhaye ijwi ry'Amerika. Murakoze, ndabashimiye. Nibutse ko Alexis Kayigema niwe wa mbere utanze ubuhamya bwerekeranye n'aho General Habyarimana yari ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 1973. Ijwi ry'Amerika ryakomeje gusaba abayumva kutubwira ibyo babonye. Washington, ijwi ry'Amerika. Dusubire kuri Pio Kamoso ugira icyo avuga ku rukiko rudasanzwe rwaciriye imanza abayobozi bo muri leta ya Perezida Kayibanda. Biragoye kuvuga yuko urwo rukiko koko
twahamije abo ngabo ibyaha nk'uko nyuma baje kubivuga, ariko nanone kuba nta kopi y'urubanza yerekana ababuranye uko bireguye, ndetse wenda nanaheraho mvuga yuko n'urubanza ukuntu rwabaye rutakurikije mbese amategeko ajyana y'urubanza rutabogamye. Ibyo ni byiza birumvikana, ariko dukeneye no kumenya ibyavugiwe muri urwo rubanza. Abo bantu barwitabye barezwe iki, kugira ngo turebe niba barabonye n'ubunganira, ariko tubanze tumenye icyo barezwe kugira ngo tukizamukireho, turebe uko bireguye n'ukuntu baje gushyirwaho icyaha bashyizweho. Icyo nakubwira ni uko nta hantu na hamwe, nta nyandiko n'imwe yashoboye kutugaragariza ibyo abo bantu barezwe n'uko bireguye. Icyabitubwira, abantu babitubwira ni abari bahari. Ubwo rero hari abacira urubanza bakiriho, nkeka ko mu byo bafasha abanyarwanda rwose kugira ngo basobanukirwe amateka yawo ari uko basobanura urwo rubanza uko rwagenze. Niba nta kintu giteye isoni kirimo, nkeka ko byaba byiza babisangije abanyarwanda bakamenya amateka yabo, kuko wenda mu minsi iri imbere urubyiruko narwo ruzaba rwibaza ati ese ibintu byagenze bite. Icyo nicyo nasaba rwose ababizi bose, yuko bajya imbere bagasobanurira abanyarwanda uko byagenze, kuko inyandiko zo ntazo, nyuma byaje kuvuga ko zahiriye mu rukiko, nta na kopi n'imwe twashoboye kubona. Urakoze cyane Dr. Pio Kamuso. Nagira ngo mbwire bumva ijwi ry'Amerika ko nk'uko abivugaga wari ukuriye urwo rukiko rudasanzwe yari Major Bonaventure Ntibitura, ubagomba kuba ari Colonel Bonaventure Ntibitura, akaba ari mu zabukuru, akaba atuye mu gihugu kimwe cyo mu Burayi. Ijwi ry'Amerika ryagerageje inshuro nyinshi kumuhamagara, tumutumaho, turamwandikira, tumusaba kwitabira kino kiganiro kugira ngo abwire abanyarwanda uko byagenze, uko izo manza yaciye zagenze, kugira ngo abanyarwanda bamenye amateka yabo. Na n'ubu turacyamutegereje, ntiturambirwa, turagutegereje. Kone Ntibitura, aho uri hose ukaba wumva ijwi ry'Amerika, wumve ko abanyarwanda bagutezeho byinshi, bifuza ko bababwira byinshi ku mateka banyuzemo, amwe atari meza, ariko ukabasobanurira bakabyumva. Dr. Pio Kamuso, ijambo ni iryawe, turagusubije. Wari ugezaho udusobanurira ku mikorere ya ruriya rukiko rudasanzwe rwaburanishije bariya bantu. Hari icyo ushaka kongeraho mbere y'uko tuhava tukagana ku yindi ngingo nayo nifuza ko tuganiraho? Icyo nakongeraho ni uko nk'uko byagaragaye ari mu nyandiko nyinshi nagiye nsoma, ndetse ari iz'abanyarwanda n'iz'abanyamahanga, ni uko abantu bose bakemanze uko urwo rubanza rwagenze, bakavuga ko atari urubanza ruciye rwose mu buryo butabogamye, kuko butubahirije uburenganzira bw'ababuranaga. Gira neza, abantu uvuga batasurwaga aho bari muri gereza, hari abantu bamwe bashoboraga kubageraho, ndavuga abaganga babo bageraga kubabona bakareba uko bameze. Sinzi niba kwabaga ari ukubavura, ariko icyo nzi ni uko hari abaganga bageze muri gereza yenda bapfuye, bagira ngo berekane yuko barebe niba abo bantu bapfuye koko, barebe n'icyabishe. Iki kibazo ngiye kukiguha kubera ko nshimishije kwakira ku ijwi ry'Amerika nk'umuganga. Ubanze umbwire Dr. Pio Kamuso, abaganga mwebwe indahiro muvuga yitwa indahiro y'abaganga, iyo bita mu gifaransa le serment d'Hippocrate, iteganya iki mu Rwanda? Murahirira iki? Iyo ni indahiro yagiyeho kera mbese, kuko uriya witwa Hippocrate ni umuganga w'umugereki wa kera w'igihangange, umwe mu baganga b'ibihangange. Ubwo rero indahiro barayimwitiriye kuko ni indahiro koko irimo inshingano umuganga wese yakagombye gukurikiza. Ubwo buri gihugu kirayifata kikayishyiramo amagambo ajyanye wenda n'amategeko yabo, ariko muri make nakubwira ibigize iyo ndahiro. Icya mbere ni ukuzuza inshingano zawe ku barwayi
ubishyizeho umutima n'ubunyangamugayo. Icya kabiri ni uguha umurwayi amakuru yose ajyanye n'uburwayi bwe byamufasha kwifata neza, noneho ukanubahiriza ubwigenge bwe bwo guhitamo ari imiti cyangwa uburyo runaka ugiye kumuvura. Ikindi ni ukubaha ibanga ry'akazi. Ikindi ni gukurikiza amategeko agenga umwuga w'ubuganga, ugakora kinyamwuga aribyo bita deontologie professionnelle, kwirinda ikintu cyose cyagirira nabi cyangwa cyashyira ubuzima bw'umurwayi mu kaga. Mbese izo ni ingingo z'ingenzi. Aha indahiro zose mu bihugu byose usanga ibyo bintu bigaragaramo. Abo bantu bari abantu birumvikana bashoboraga kurwara. Mu makuru dufite twamenye yuko hari umuganga wayoboraga ibitaro bya Ruhengeri wabasuraga akamenya uko bameze, nimba hari upfuye akakorerwa impapuro zerekana ko yapfuye, hakavugwa n'icyatumye uwo muntu apfa. Ni Dr Hakizimana Cyprien, nawe twakomeje guhamagara muri icyo kiganiro, dutegereje yuko azatwitaba. Ayo makuru warayumvise? Niba warayumvise mu bushakashatsi bwawe, icyo uzi n'iki watangariza abanyarwanda? Nuko Veniste, koko ayo makuru narayumvishe. Kuyumva ko ni ukumva abantu bayavuga, ariko no kuyasoma nagiye nsoma yuko hari umuganga wakurikiranaga izo mfungwa ndetse zakitaba Imana, akazikorera impapuro zihamya yuko bitabye Imana. Ubundi kuri izo mpapuro bagomba gushyiraho n'impamvu icyateye urwo rupfu. Ibyo nibyo nagiye nsoma hirya no hino, ariko nzi ko no mu rubanza rwa Rizinde byaravuzwe ko ari impapuro zasinywagaho n'umuganga. Gusa mu rubanza bavuze ko ngo Rizinde yari afite impapuro z'inyiganano, ariko umuntu yakibaza niba harakozwe expertise koko kugira ngo bigaragaze ko izo mpapuro zari inyiganano. Niba zarakozwe se, niba ari inyiganano byo wenda uwo muganga wenda ntago yabibazwa cyane, ariko niba atari inyiganano nanone ubwo hagombye kubazwa uko yabonye abo barwayi, niba koko n'icyatumye abantu, kuko iyo umuntu yitabye Imana bagomba no kugeza no ku muryango yuko umuntu yitabye Imana bakamubwira n'impamvu. Nkeka ko ari ikibazo kiriho, ari uko abantu batigeze bamenya abantu bitabye Imana ryari, impamvu icyabishe ni iki. Muri 1979 ngira ngo ku itariki ya 8 y'ukwezi kwa mbere niho noneho batanze imbabazi ku banyururu bose bo mu gihugu. Nta nubwo ari iz'abanyapolitike gusa, n'abanyururu bose bari mu gihugu bagenda babagabanyiriza ibihano. Ubwo nibwo abantu bibazaga bati wenda bazamfungwa noneho abantu bazabona zimwe zisohotse, wenda bari bafungiye nk'imyaka 2 cyangwa 3. Ariko ibyo ntibyashobotse. Nyuma haza gusohoka inyandiko zanditswe mu binyamakuru. Ndibuka nko muri Dialogue mu padiri witwa Shanwane yasohoye inyandiko yibaza tese abantu bafunzwe kuki batarekanga basurwe. Imiryango iribaza, abo bashakanye baribaza bati barihe, abana barabaza ba nyina bati barihe. Nabwo icyo ntago kigeze gisubizwa. Ubwo nyuma niho muri 1985 nibwo haje kuba urubanza ruvuga ko abo bantu bitabye Imana, urubanza bise rwa Rizinde. Ubwo naho numva narangiriza kugira ngo mbe bahaye muri make ibyo twashoboye gucukumbura. Urakoze cyane Dr Pio Kamuso kuri ubwo bushakashatsi bwawe bwiza budufashije kumva imifungire n'imibereho y'imfungwa za politiki. Urakoze cyane ku bw'aka kanya gakomeye cyane wahaye Ijwi ry'Amerika. Tuzongera twakire n'abandi bashakashatsi, kandi nawe uramutse usanze hari ikindi gitekerezo ufite wumva wakongeraho kugira ngo twese hamwe dushobore kubaka amateka mashya y'u Rwanda rwiza, uzaduhamagare ku Ijwi ry'Amerika, tuzaguha ijambo. Namwe murakoze.
ikiganiro ku mateka y'u Rwanda twari twabateguriye kuri uyu mugoroba ni hano tugisozereje hamwe na Claude Ganza.